Reka nongere mbahe ikaze kuri Gisa Foster TV. Nizere ko bameze neza, ndabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza, ndabifuriza ko gahunda zanyu za buri munsi zicamo mutere imbere kandi mugire ubuzima buzira umuze. Reka rero mbashimire mwese mukomeje kunshyigikira, mukomeje kubingaragariza mukora subscribe kuri Gisa Foster TV, n'abatarabikora mwese musimbukireho kugira ngo dukomeze tunyurane muri aya masomo. Ni iminota mike cyane, nanjye akenshi mba ndi mu kazi nkavuga ngo reka niyeho iminota mike mbabwire n'aka ngaka nako mukamenye, mubyongere ku byo muzi, ndetse n'uwari usanzwe abizi aduhe igitekerezo cyangwa arusheho no kubisobanukirwa. Niyo mpamvu rero mbabwira ngo ibi ngibi byumve, ubwe n'inshuti yawe byumve, kugira ngo nibura nugera kwa muganga cyangwa nutekereza kujyayo ujye uvuga uti nibura hari icyo nziho ku bigiye kunkorerwa cyangwa ku bipimo n'ibizami bafata. Kugira ngo tuvire ku muvuduko w'amaraso rimwe, nari navuze ngo uyu munsi reka turebe uko twakwirinda indwara y'umuvuduko w'amaraso. Uko ndashaka no kuza kubereka ubundi iyo tugiye kuwupima tuwupima gute. Hari abantu bashyiraho kino gipimo bakagishyiraho uko babonye, urumva, akagishyiraho uko abonye, noneho ukabona abonye ibisubizo bitari byo, cyangwa se anicaye uko atakabaye yicaye. Ubundi hari pozisiyo wicaramo, hari aho aka kagozi kagomba kujya akangaka, hari uko akaboko ukarambura cyangwa se ugashyira ku meza, cyangwa se bitewe n'aho uri, nimba wicaye, nimba uri ku gitanda. Ibyo nabyo ndaza kubibereka nyuma y'ibi ngibi, uko rero wakwirinda indwara y'umuvuduko w'amaraso. Tugarutse gato inyuma kugira ngo twongere tumenye umuvuduko w'amaraso icyo ari cyo, hanyuma turebe n'uko twawirinda. Hano ufateho iminota mikeya wongere wumve neza, umenye ubundi umuvuduko w'amaraso ni iki. Mbere y'uko wirinda ubundi umuvuduko w'amaraso ni iki, si iyo umuntu awurwaye ubundi aba yarwaye iki. Umuvuduko w'amaraso rero uturuka ku mbaraga z'amaraso zisunika inkuta z'imitsi itwara amaraso mu gihe ari kunyuramo. Bishobora guturuka ku bwinshi bw'amaraso cyangwa ubutoya bw'imitsi, bitewe n'ibinure byagiye mu mitsi inyuramo amaraso. Izo mbaraga zikaba zipimwa muri miliritiro ya merikiri. Uzabona iyo twandika umuvuduko w'amaraso kwa muganga, kugira ngo murimo murabibona nk'aha ngaha, urabona ni iyi ni miliritiro imwe muri merikiri. Ibi nicyo bishatse kuvuga. Umuvuduko rero ukabije w'amaraso ni ukuvuga ngo utera gusunikwa kw'imijyana kurenza uko bisanzwe. Uko gusunikwa kw'imijyana gukozwe n'amaraso gukunze kwandikwa mu mibare ibiri. Urugero ni nk'iyi ngiyi turimo kureba hano, sibyo? Aha ngaha urabona ni 138 kuri 76, nuko uzasanga babyanditse. Umubare rero wa mbere, uyu nguyu uba ari mwinshi, uhagarariye umuvuduko w'amaraso agendaho mu gihe umutima uteye. Naho uyu mubare wo hasi, uyu wa kabiri, uhagarariye no kuvuga ngo za mbaraga umutima ukenera, sibyo, mu gihe umutima uruhutse. Ni ukuvuga ngo umuvuduko w'amaraso ukwiye kuba utarenze muri ibi bipimo. Twabonye yuko umuntu muzima, sibyo, ashobora kujya munsi y'120 ariko ntajye munsi cyane, akajya munsi ya 80 hano ariko ntajye munsi cyane. Ariko nanone bikaba byiza iyo ari hagati y'120 129, ariko n'ufite 117, 113, 112 kuri 78, uwo ni muzima. Ariko nawe urabyumva umuntu kugera muri za 80 kuri 90, aha ngaho haba harimo ikibazo. Ariko harimo n'abagira 97 kuri 60, uwo nawe bitewe n'uko imitsi ye, imbaraga zisunika amaraso anyura muri ya mitsi ze zikora, harimo aho tujya tubona rwose akaba ari muzima nta n'ikibazo namba afite. Ariko ubundi twabonye ko ikibazo ariyo batangiye kugera mu 140, aho haba ari ikibazo. Umuvuduko w'amaraso rero ukwiye ntiwakabaye muri ujya hejuru y'120, ni hejuru y'120 nturenge yayo, hahandi tuvuga ngo 139. Iyo uteye mu 140 ni ikibazo. Umuvuduko rero ukabije w'amaraso nta bimenyetso ukunze kugaragaza. Ari nayo mpamvu iyo ari indwara mbi cyane. Iyo byageze ahandi umuntu arwara umutwe, kubwira ngo nyamara ngo ndi kumva ngo umutwe ngo inyuma hano ngo kubikano ngo ndi kubabara, aho ngaho uba wageze kure.
Ibyo rero twitaho bishobora kugabanya ibyago byo kurwara umuvuduko w'amaraso ukabije, hari ukwirinda itabi no kwegera aho bayinywera. Atwibwira yuko umuntu w'itabi ari we ugira ikibazo gusa, ariko ndagutangariza ko nawe umuri hafi akaba agatumura buri gihe ukamwicaye iruhande nta kibazo ufite namba, ariko utekereza ko ntacyo ufite, nawe uragifite. Abo twita ngo ni aba second smokers, babandi baba bari hafi y'abantu banywa itabi, nawe uriya mwotsi urawuhumeka kandi ntabwo ari mwiza. Hari ukwirinda uko ushoboye no kurwanya diyabete, byaba ari byiza mu kwirinda umuvuduko w'amaraso, ariko wanagira ibyago wayirwara basi pole. Hari ukwirinda kugira ibiro bikabije, umubyibuho ukabije wo nshuti zanjye bavandimwe muwugendere kure kuko uyu nguyu ni intandaro y'indwara zitandukanye. Uyu munsi rero turimo turavuga umuvuduko w'amaraso, ariko nzanabereka n'izindi ziterwa n'umubyibuho ukabije. Ushaka kwegera aba nutritioniste, ushaka kwegera n'abandi babihuguriwe mu kugabanya ibiro no kugabanya ibinure bakagufasha, ariko ukawirinda, kubera ko iyo ugabanyije ibinure mu mubiri, ari nacyo nari ngiye kugeraho nk'ikindi kintu cya gatatu wakora mu kwirinda umuvuduko w'amaraso, harimo no kugabanya ibinure mu mubiri. Urumva nubigabanya na wa mubyibuho nawo uzagabanuka. Hari ukwirinda amafunguro cyangwa ibinyobwa byifitemo imyunyungugu myinshi nka sodium, potassium, no kunywa ibintu birimo alcohol nyinshi. Ahangaha wanda ntari buvuge rumwe n'abantu benshi bakunda agasembuye, ariko gafate mu rugero wikabya, hamwe uba ibyatsi, hamwe usinda ukagezayo hahandi umwijima utakibasha kuyungurura, zose zikageza mu maraso yawe hakajyamo. Ako nako tuzakageraho, muzanyibutse nkababwire kugira ngo umuntu asinde bigenda gute, wumve ukuntu waba waremereje umwijima. Rero mu tunywe gakeya, wa mugani tunywe less mu rugero ku bagafata. Abatagafata kongs mukomerezaho, mukomeze kwirinda cyane, kuko n'abagafata simbateye ibuye, ariko mwikunde cyane kurenza icupa. Ikindi ni ugukora imyitozo ngororamubiri, mukore siporo rwose, mukore siporo, mwihagurukire. Ibi mubona leta ishyiraho gahunda zo gukora siporo, ugacaho ukavuga uti ibi ni ibiki, yatekereje kure, irabareberera. Musanga abandi abantu badakora siporo, muhaguruke mujye gukora siporo. Hanyuma rero mu gihe ubyibushye birenze urugero, gabanya ibiro, ugabanye no mu nda, cyane cyane ibinure biza ku nda mubyirinde cyane. Bamama, bapapa, mwirinde ibinure biza ku mubiri. Ugasanga usigaye ufite nyakubahwa utarayigiraga, ugasanga umubyeyi umaze kwibaruka ariko inda gusubirayo bibaye ikibazo. Gerageza kora tumuhaye possible, n'ibyanga nyine nta kundi pole, ariko nibura gerageza. Umuvuduko rero ukabije w'amaraso wiyongera uko ibiro byawe byongera. Yego hari abo utiyongera, exception, hari abo utiyongera, ariko abenshi bikunze kujyana. Nimba we bitarajyanye ngo ibiro byiyongere n'umuvuduko wiyongere, ni amahirwe. Iyo ubyibushye cyane bishobora gutuma udahumeka neza mu gihe usinziriye, bikaba byatera ibibazo mu mitemberere y'amaraso mu mubiri, aho atangira kwihuta cyane. Haranira gufata amafunguro yujuje byose, yani twita ngo ni balanced diet, sibyo? Aliment complet, kuvuga ngo gufata amafunguro agizwe cyane cyane n'imbuto, imboga, utubuto duto n'ibikomoka ku mata, ariko byagabanyijwemo ibinure. Ukirinda ibinure byuzuye na cholesterol, byagufasha kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso ku rugero rugaragara. Ni ngombwa kandi gufata ibikungahaye nanone kuri potassium, ariko nturenze urugero, kuko potassium igabanya ingaruka mbi za sodium. Ni ukuvuga ngo ahangaha ugomba kumenya ibyo ufata, kuko niyo urebye usanga bya bindi byacu dufata bya buri munsi, iyo bitarengeje urugero y'amafunguro asanzwe nta kibazo tugira, ahubwo dukunze kugira ibibazo akenshi iyo twavanzemo ibintu byo mu nganda, amafanta menshi n'ibi fast food. Iyo ushatse wajya unayigendera kure, sibyo? Uzabura wenda rimwe ucikwa ukayifata, cyangwa kumwe na bagenzi bawe, urabona kujya gufata ikintu cya wenyine, wenda simbizi ukuntu biba bigaragara, wenda rimwe, ariko ntufate. Hari abantu babigize nk'akamenyero, buri munsi fast food, aratuma agakesi, aratuma hehe, ugasanga uwo muntu nta nubwo ashobora gutogosa imboga, nta nubwo ashobora gutogosa icyo kirayi, nta nubwo ashobora
namba nawe ibaze umubiri w'uwo muntu, ese bya bintu by'umwimerere byatunga umuntu azabikura hehe? Naho inzoga n'itabi byo nabibabwiye, ibyo mushatse mwabigendera kure, waba unanywa inzoga ukanywa gakeya katakwangiza, sibyo? Ni ukuvuga ngo rero impamvu usanga tuvuga sodium, sibyo? Ni uko ubundi ubusanzwe iyi ngiyi iri mu munyu dukoresha buri munsi, sibyo? Gusa hari n'ibindi bitandukanye, amafunguro dufata atandukanye yongerwamo sodium, yewe hari n'imitobe imwe n'imwe yongerwamo. Rero kugabanya urugero rwa sodium ni ingenzi cyane mu kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije, kuko n'uburyo byakunda uba wayifashe muri wa munyu duteka buri munsi. Ku bantu rero bamaze kugira ikibazo cy'umuvuduko ukabije w'amaraso, nababwira ngo mumugire courage, mwivuze, mwikurikirane, urumva ubuzima buracyahari, namwe mugomba kumenya ngo ntabwo byarangiye. Ushobora kwiyitaho ngakora biriya twavuze hariya namaze kubabwira byose imbere, usubije inyuma ushobora kubyumva ukabikora kugira ngo umuvuduko w'amaraso udakomeza kwiyongera, ugakurikiza inama za muganga, ukipima buri munsi n'aka gapimo. Utagafite ambwire murangire uko yakabona adahenzwe kandi kizewe, sibyo? Aka ngaka ndi kubereka ko nako gukase, yego. Ariko hari n'akanyama afite mu rugo unciyeho rwose ukambwira uti pima, ntabwo pima nta kibazo ishyuza, sibyo? Ugupima nkakubwira uko umuvuduko wawe umeze, nabaho ubu ngize amahirwe kuko nkunda umuntu wiyitaho, nkunda umuntu wikurikirana akavuga ngo isukari yanjye imeze gute, ubuzima bwanjye buhagaze gute, umuvuduko w'amaraso umeze gute, sibyo? Hanyuma ikindi nongera kugarukaho ni ukwicara uzi neza uko umeze, ya general body check up. Abantu benshi bajya bavuga ngo ngiye nzajya kwa muganga ari uko narembye, ariko ugiye kwa muganga bakagupima, bakareba amaraso yawe uko atembera, bakareba uko umutima ukora, bakareba cholesterol ahantu uko imeze n'ingano yayo uko imeze, sibyo? Uko ingana bituma wirinda hakiri kare, aho kugira ngo uzaze kwa muganga tugume dusange uri mu 159 kuri 99, sibyo? Byaba byiza n'ubu ngubu rwose unyuzeho, jya ku ma centre de santé, jya kuri poste de santé, nzi neza yuko harimo nta ushaka kujyana ntibirirwe banakwishyuza kuvuga ngo wampimiye, baragupima rwose bakanakugira inama, ubundi wowe ukanzura icyo ugomba gukora. Ibi bipimo nari nanabiberetse ubushize, n'ubu reka nongere mbibereke. Niba ibi bipimo uko uri kubireba, sibyo? Hari ibyo twita ngo ni optimal, sibyo? Bivuga ngo ushaka kujya munsi y'aha ngaha it's okay, ariko ntujye munsi cyane. Normal ni ibi ngibi, sibyo? Murimo murabireba normal, ariko hejuru gatoya hano biri mu nzira zo kuzamuka ngibi. Hano ni hypertension, babandi tuvuga ngo ni grade 1 cyangwa se stage 1. Iyi ngiyi ishobora kuvurwa n'ingamba zikaze zo kwirinda no kugabanya umuvuduko ukongera ukagaruka hano, sibyo? Aha ngaho ni impanda turi gufata umuti, hano ugomba gufata umuti byanga byakunda. Aha ngaho hejuru nako aba ari ibindi. Murakoze, mukomeze gukurikira Gisa Foster TV, kora subscribe, watch, urebe nyine, like, share na comment ziremewe z'icyo twaganiraho, kuko mu kanya ndagira ngo mbereke iyi kafu tuyambara gute, tuyishyira gute. Wasanga kano gapimo, iki gipimo gifite mu rugo, iyi mashini urayifite mu rugo, ariko wabona uyambara nabi, hanyuma ukanuta ibipimo bitari byo. Rero mubanze murebe iki ngiki, munyereke ko turi kumwe, hanyuma nze mbereke n'ukuntu twambara iyi kafu neza. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza.